Ndabona uri umukinnyi mwiza. Impyisi. Nawe se Bakame, uracyigisha? Sinshaka kurwana, ariko ubukungu bwawe buntera agahinda. Ni uko isi igenda, Bakame sha. Reka ducuruze impu, ubukungu bwawe burusheho kwiyongera, ndetse unguriza ibintu byo gutangiza nzajye nkungukira. Nibyo, reka tugerageze. Ndabyemeye Bakame, tuzabigerageza. Murakoze, ubu twese tuzunguka. Sha. Reka dutangire gucuruza impu, tubigeze ku isoko ry'amahanga. Nibyo Bakame, nyamara ndumva nshaka kongera inyungu yanjye. Reba impu zacu zimaze kugwira, tuzazicuruza ku isoko rikomeye. Yego, ariko hari ibindi nshaka kwitaho. Tugiye kuzicuruza mu mahanga, inyungu izajya iwacu. Nibyo, nubwo sinshishikajwe cyane. Inyungu yacu y'ubu bucuruzi irahari, tuzajya tukunguka buri gihe. Urabikora neza Bakame. Reba aho tugeze ubu, nkungutse kandi ndanezerewe. Nibyo, ariko sinshishikajwe cyane. Yemwe abo kwa Mpyisi, mwaramutseho? Bwakeye Baka. Nta miramukire yanjye, baraye baducucuye, badusahuye, ntibadusigira na busa. Noneho ndabona ubuze aho urigitira, nzabikwishyura. Ngomba gushaka uburyo bushya bwo kubona ubukungu. Reka mfukure icyuzi. Aha, aya mafi niyo azamfasha kubona ubuzima bwiza. Ubu ngiye kubona ibyo kurya nta kibazo. Bakame, nje kwishyuza ibintu byanjye. Karibu Warupyisi, winjira. Reka ngutegurire ifunguro ryiza, ubanza urye neza. Mbese shahu Bakame, ibi bintu biryoshye bitya ubikura he? Ugenda ufukure nk'iki, amafi azimezamo. Ni byiza cyane. Nanjye ngomba kubona ayo mafi vuba. Amafi araza vuba aha, ndabizi. Nta mafi na make. Bakame yaranshutse. Bakame wanshutse. Ihangane, banza winjire, nkuzimanire cyamubimba wumve. Ma we, ibise byo wabikuye he? Ukagira rwa rutoki rwose, ukabura inzoga y'ubuki. Moshi, genda utemagure za nsina zose, amakakama zivuyemo uyashyire mu kabindi, amaremo ibyumweru 3, maze uzasomeho wiyumvire. Uzabona uburyo iryoshye kurusha niyo naguhaye.